Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa Mwiriweho. kwa benshi. Ntabwo dukwiriye kureka gushimira Imana, kuko kutayishima ni ukwihemukira, kandi dufite n'impamvu nziza yo kubikora dutyo, kuko kuva mu gitondo ukagera kuri uyu mugoroba ukiriho, ukava muri uyu mugoroba ukagera mu gitondo ukiriho, ntabwo ari uburenganzira bwawe waburana, ahubwo kuba turiho ni ubuntu bw'Imana. Imana ihimbazwe cyane. Uzi yuko tutamara umunsi umwe, ukamara iminsi 5, 10, 30, iminsi 100, umwaka ukarangira, uwa kabiri, umwaka wa gatatu, uwa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu, uwa 10, uwa 20, 30, 50, 60, imyaka 60, 70. Hari abayimaze kuyigeraho hano, nanjye ndayisatiriye 70. Uhari dufite amahirwe akomeye cyane yo kugira uburinzi nk'ubwo ngubwo, tuba tudakwiriye gupfusha ubusa igihe twahawe. Buriya umwana w'umuntu afite ikibazo kimukomereye cyane mu byo atekereza, urupfu ntorurimo. Wapi, tekereza ibyo arakora gusa, ntavuge atari ko nshobora kugenda singaruke. Mbese ntidukwiriye kuba maso, twirinda mu mikorere yacu, kandi duha Imana icyubahiro kiyikwiye mu gihe tugifite iki kibitsanyo cy'ubuzima bw'igihe gito hano muri iyi si, ngo tukibyaze umusaruro w'ubugingo buhoraho? Twamaze kuririmba indirimbo ya kane mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana. Hari amakuru meza amenywa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo, kuko Umukiza yenda kuza mu bwiza bwe, kandi agiye kwima ingoma ye. Turazerera kure y'iwacu, iyi si yacu iri ni kure y'iwacu. Iwacu sino. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo naho twebweho iwacu ni hehe? Ni mu ijuru, aho dutegereje Umukiza wacu ko azava. Ba maso, nezerwa, kandi uje ugira ibyiringiro. Aho hantu tuzahatura. Turi mu isi yahawe igihano cy'urupfu, turi mu isi yapfuye nayo ubwayo, ariko ntabwo izaduherana, dushingiye ku magambo y'ibyiringiro aba muri Bibiliya zacu, amwe tugiye kumara umwanya muto tuyarebaho. Ndashaka ngo wa musomyi wanjye afate icyuma aje kumfasha amasomo makeya turi busome. Tugiye kwiga isomo ryitwa ngo iki? Isomo tugiye kwiga rivuga ngo iki? Urupfu, umupfu, umuzima. Isano iri hagati y'ibyo bintu uko ari bitatu. Urupfu ni iki? Rutuye hehe? Ruba hehe? Kuki abantu bapfuye? Kuki bapfa? Kuki uzapfa? Kuki nzapfa? Iyo umuntu bamubwiye ngo aragapfa, yumva bamututse igitutsi kiremereye cyane, ngo aragapfa. Uretse se ko abaganga barukereza, abaganga bararuhagarika? Nta muganga n'umwe ushinzwe gukuraho urupfu. Bose, abato n'abakuru, bashinzwe kurukereza gusa, ni ukurwambura amasaha ngo rukurure amasaha gusa. Naho urupfu rwo, na muganga arapfa. Kuki umuntu ubundi gupfa ntabwo ari impanuka. Gupfa ntabwo ari impanuka. Ibintu bigize umuntu n'urupfu rurimo. Muntu witwa muntu, mu bimwubatse n'urupfu rurimo. Dushaka inzira zo kurukiragiza ngo turebe ko byaba ejo bundi, ariko mu bigize ubuzima bwacu n'urupfu rurimo. Nankubwire ko uramutse ushatse guhana iyi si yacu ngo uyigwe nabi, Imana yashatse guhana iyi si itiriwe iratanga ibindi bihano, itiriwe iratanga ibindi bihano, igashaka kutubabaza. Imana ntije ibabaza abayo, ariko yashatse kuduhana yakora ikintu kimwe gusa. Duhora tuvuga ikagikora nk'uko tubishaka, maze isengesho ryacu tukajya turirirwa turarira, Imana igakuraho urupfu gusa. Ukareba ukuntu isi iraba mbi cyane, no kuyibaho byatugora, twaba turi ingorwa ziranga. Imana ikuyeho urupfu rw'abanyabyaha, kuko isi yose twese bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, kandi ibihembo by'ibyaha ni iki? Ni urupfu. Rero kuko twakoze ibyaha, rero ibihembo byacu ni urupfu. Ariko hirya y'ibyo hari impano y'Imana muri Kirisito, ni ubugingo buhoraho. Ariko se ukuyeho urupfu uyu munsi, itangazo urupfu ruratashe, nta rukiriho, mbega ibihombo waba uteje isi, mbega ukuntu abacuruzi bahomba, mbega abakozi ba leta bakwirukanwa ku mirimo kuko ntacyo bagikora, mbega amashuri yahagarara uko angana, mbega ingendo nyinshi zahagarara, izo mu kirere n'izo ku butaka n'izo mu mazi. Ukuyeho urupfu, ubuzima bwo ku isi bwaba bubi cyane. Twatabaza abazi gusenga tuti: "Imana, garura urupfu wihuse." Uramutse ukuyeho urupfu, nta tegeko na rimwe ryo mu gihugu icyo ari cyo cyose ryagira agaciro. Amategeko ahabwa agaciro n'urupfu. Izi modoka zose ziri mu muhanda zavamo, kuko nyinshi ziri guhiga ibituma urupfu rukererwa, bari gushaka imirire. Uvuze ngo barapfa, ntawakongera kurya arye ngo atabikize. Ubundi turya ngo tudapfa. Muganga se yavura iki? Muganga yabiwe mu rugo. Abasirikare se barinda iki? Se amabanki yaba amaze iki? Gusa ingendo tugenda ziba zigiye, ingendo nyinshi tugenda ari izo kujya gushakashaka uko ubuzima buzagenda. Abantu bakwiga se ngo bizabamarire iki? Ko twiga kugira ngo tuzarebe ko ubuzima bwakwikurura ariko buguwe neza. Urupfu rero ni umwami w'isi. Itangiriro, soma Itangiriro, igitabo cy'Itangiriro, igice, musomyi wanje yaje. Itangiriro igice cya 2 ku murongo wa 17. 17. Ariko igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Ngaho aho urupfu rwatangiriye, Imana imaze gushyiraho iri tangazo, yabanje guhabwa ubuzima buzima, hanyuma ahabwa icyitonderwa kizamurinda gupfa, kuko ku munsi wakiriyeho no gupfa uzagenza ute? Uzapfa. Iki giti kiri hariya nicyo ntandaro y'urupfu. Ariko muratekereza ko urupfu rwari hehe Adamu atari yarya kuri kiriya giti? Mwagure ibitekerezo byanyu. Imana hano imaze kurema umuntu, imuhaye umudendezo wo kurya, imuhaye umudendezo wo gukora n'ikizatuma akomeza kubaho. Hano igika cya 2 kirimo itegeko rivuze ngo hariyaho hari igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, ntukakiryeho, kuko ku munsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. None rero igiti kiri hariya, none rero nyagupfa ahagaze aha, ubwo urupfu ruri hehe? Hagati ye n'igiti harimo itangazo. Ku Kukigeraho akagikoraho ntibyari bibujijwe. Hoya, yakoreraga ibiti byose byo muri iyo ngobyi ya Edeni, akabigirira neza nk'inshingano iri. Ariko afite ikintu cyo cy'isezerano: nguhaye icyitonderwa, kiriya giti ntuzakiryeho. Ariko reka mbaze ikibazo: handitse ntuzakiryeho, ntukakiryeho? Wiki? Ntuzakiryeho. Imbere yawe hari urubanza rugukomereye, ntuzakiryeho. Impamvu umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Mwumve neza imvugo ya Bibiliya. Imvugo ya Bibiliya irimo impine, irahinnye. Ririya jambo rivuze ngo umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Hagati yo gupfa utaragera mu rupfu wamaze kukiryaho harimo ibindi bintu. Iriya ntera uvuga ngo no gupfa uzapfa ni igiteranyo kigeretse ku bibanziriza urupfu. Harimo indi nkuru hagati. Si ibyo gusa, umunsi wakiriyeho uzahura n'ingorane, uzarwara, uzababara, uzahura n'akaga gakomeye, no gupfa uzagenza ute? Uzapfa. Rero kugira ngo umuntu atere intambwe yo gupfa, hari undi mwarimu uraza kwigisha. Uyu mwarimu yaraje nawe ntiyigisha Adamu, yigisha umugore we. Burya ikigeragezo, bagabo nshuti zanjye, wabasha gutsinda ibigeragezo 1000 biri mu muhanda, watsinda ibigeragezo 30 biri mu kazi ukora, ariko iyo ikigeragezo cyatangiriye ku mugore wawe, kirenze icyakwataka wowe ubwawe. Buriya umugore n'umugabo isano yabo, reka mbabwire ijambo muratekereza cyane, isano yabo irenze isano umugabo yifitemo wenyine. Uti kuki uvuze iryo jambo? Harya mvuze ngo iki? Ngo iki? Ngo iki? Muvuge uko mvuze? Isano iri hagati y'umugore n'umugabo irenze isano umugabo agenje ate ubwe yifitemo, uko yihagararaho. Dore icyo Imana ivuze, kuko umugabo kuba ari hariya wenyine hari ibyo atishoboje. Si byiza ko uyu muntu agenza ate. Ubwo biravuze ngo uwo ubwe ntabwo yishoboye. Niyo mpamvu ngo isano yifitemo uko yikunda bigeze nyuma bigata agaciro, kuko we ubwe ntiyishoboye. Ariko iyo ubaye uwa kabiri nibwo umuntu abonetse, nibwo muntu yuzuye. Muntu rero ashingiye ku mugore n'umugabo. Ubwo rero igipande kimwe cya Adamu cyari gihuye n'akaga. Ni ukuri koko Imana yaravuze iti muzarya ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Ni ukuri koko Imana yaravuze iti, ubwo ikibazo Satani arakizamuye, ibitekerezo by'Imana arabikuruye, arabibesheye, ashizemo andi magambo Imana itavuze. Ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi. Cyo nyibwirire madamu, nanjye nkeneye iyo nkuru. Umugore rero ati inkuru ndayikugezaho. Ibiti byose twemererwa kubirya keretse igiti kiri mu ngobyi hagati n'izima cy'Imana avuze ngo ntimuzakiryeho, ntimuzagikoreho, umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. Rero iyo umuntu wamaze kumubwira amabanga yawe, kukubeshera no kukwataka biramworoheye. Wakinguye imiryango yose ngo yinjiremo, arinjira mu muryango uragukoraho. Aho niho urupfu rwatangiriye. Muri kiriya giti nta rupfu rwari rurimo, muri Adamu nta rupfu rwarimo. Urupfu rwari hagati y'amasezerano Imana ifitanye n'umuntu, no kuyica ubwabyo bihwanye no gupfa. Nyirabayazana w'urupfu si Imana, nyirabayazana w'urupfu si Satani, nyirabayazana w'urupfu ni Adamu wemeye, we n'umugore we bakemera kwica amasezerano y'Imana. Nibo ubwabo bakinguye amarembo y'urupfu. Satani ntiyari afite ububasha bwo kuzana urupfu ku ngufu. Mwene muntu yagomba kuruhitamo asuzuguye amategeko y'Imana, kuko yahawe iki gishuko ngo ku munsi wakiriyeho uzahindurwa nk'Imana. Yumva ashaka guhinduka nk'Imana. Umwanzuro rero yafashe ni uburenganzira bwe yari afite, kuko Imana yaturemye nk'abanyamudendezo. Ntabwo Imana ibasha kutubuza gukora icyaha. Ntabwo Imana yatubuza gukora icyaha, itanga imiburo, wowe ubwawe ukibuza. Ufite umubasha Imana yagushizemo bwo kwibuza gukora icyaha. Wowe ubwawe wafata umwanzuro wo kutagikora. Ni wowe ufata umwanzuro wo kuvuga uti oya, nshingiye kuri ibyo byose mfashe ibyemezo. Ntabwo na Satani afite ububasha bwo gutuma ukora icyaha, ntabwo afite. Ntabwo Satani ashobora kudukoresha icyo tudashaka, ntabwo bishoboka. N'Imana ntiyatubuza gukora icyo dushaka, ntabwo bishoboka. Twahawe umudendezo wo guhitamo uko dushaka kumera. Nidushaka kuzabona Imana, niduhitamo kudakora icyaha, niduhitamo kubana n'Imana no kumvira ijambo ry'Imana, nitubihitamo, Mwuka w'Imana twahawe umufasha wo kudufasha, Mwuka w'Imana azadufasha ibikurikiyeho. Ariko iyo nta mwanzuro wafashe, nta cyemezo wafashe, nta Imana igukorera, nta n'icyo Satani yagukoraho utafashe umwanzuro wo gukora icyaha. Icyaha ni icya mwene muntu. Kuva Satani yabaho ntabwo yari yasambana. Kuva Satani yabaho ntabwo yari yiba. Ntawe wasanga yagutonoreye ibigori. Nubwo mwarambika amafaranga hariya miliyari, ntabwo Satani yayakoraho. Uzagira utya iyo noti ya 5 use naho uyihaze, uyihare maze uyikure mu mufuka nabi, aha mu rusengero, ntuzayijyane mu muhanda, oya, aha mu rusengero, urebe ko Satani atarayijyana. Oya, uzabikore uti wa noti we nta kundi byagenda, reka ndebe ko mu rusengero harimo shitani, mazi noti uyirekure nk'igucitse gusa yigwire hariya. Niba uramuka wumvise itangazo riri kurangisha iyo noti, uzamenye ko Satani atari yinjiye mu rusengero. Ngaho se uzabikore. Ntabwo Satani yari yiba amafaranga y'abantu, ahubwo abandi bantu ku bwa kamera yabo nibo bayiba. Urupfu rwaraje, ubu twarapfuye, n'ubu turi aha ngaha turindiriye itariki gusa, nta kindi. Mbabazwa n'umuntu wirusha akica umuntu, akirusha, akiruhiriza, akishyiraho indi mitwaro, akica umuntu n'ubundi yari asanzwe azapfa. Urupfu rero rwageze hose, ibyaremwe byose birapfuye. Kiriya kinyoma cya Satani kivuga ngo ntabwo muzapfa ahubwo muzamera nk'Imana, iki kinyoma nicyo kimaze imyaka myinshi kurenza ibindi byose, maze abantu bumva ko batazapfa, ariko nyuma barapfuye. Umuntu wa mbere wapfuye, ntabwo hapfuye umunyabyaha, hapfuye umwana w'Imana urwana intambara yo gukiranuka. Abeli niwe wapfuye mbere, yishwe n'umunyabyaha. Ariko Kayini nawe amaze kumwica, yageze aho aratitira, atitirira imbere y'ikigeragezo cyabaye. Nuko Imana imuhannye, Kayini abwira Imana uti: "Uwiteka, igihano umpaye ntabwo nabasha kucihanganira. Uzambona wese azanyica," kuko yari yabonye ukuntu urupfu ruremereye. Ariko ibyongorero muri mwene muntu bikomeza kuza ngo iyo umuntu apfuye ntabwo aba apfuye, ngo hari ahandi hantu aba agiye. Satani ko yabonye irembo mu bantu, ati: "Ntabwo mwapfuye," kuko urupfu rwa mutu yabonye abantu bapfuye, yari yategetswe ngo yibwiyemo amabwiriza ngo ubu rero namara kurya ku giti cyamutandukanije n'Imana, mu cyimbo cyo gupfa ndagenda mujya arye ku giti cy'ubugingo buhoraho, azabeho iteka adapfa. Niwo wari umushinga wa Satani. Uwo mushinga rero urapfuba. Amaze kumurisha igiti, Imana irinda igiti cy'urupfu ngo atakirya akabaho iteka ryose. Marayika arakirinda. Muzabisoma hariya mu Itangiriro igice cya 4, igice cya 3 ku murongo wa 22. Igice cya 3 uhere ku murongo wa 22, niwe uzasoma ngo: "Dore uriya wariye wahemutse agiye kuzakora ishyano, mu mutangire." Marayika agenda urinde kiriya giti atakiryaho, akarama iteka ryose, ntabwo uwo gupfa kandi ari nyagupfa kandi ntaho. Abigisha Bibiliya mu madini menshi ndetse yose, uretse itorero rimwe birangiye abasigaye kuzongera kuboneka mu rubanza rw'Imana. Andi madini yose avuga yuko iyo umuntu apfuye hari ahandi hantu aba agiye, hari ahandi hantu agiye gukorera imirimo ye. Ari amadini ya gipagane, ari amadini ya gikirisito, yose ni uko ameze. Bamwe baba ari abatagatifu, abandi baba ari abazimu, abandi baba ari abantu batashe. Hari imvugo muzumvuze ngo umuvandimwe wacu ngo aratashe, ngo aratashe, ngo yaza, ngo nabonye umugeni atashe, ngo mwiyerekwa ngo umwami yabinyeretse, ngo nabonye umugeni ngo atashe, ngo yatashe, ngo haleluya, ngo yatashe, ngo yatashe rwose, atashe. Ba sogokuru rero ba kera bakangwira bati: "Rero bene wacu bagiye mu marunga, bagiye kwa Nyamuragira." Hariya hari ikirunga cyitwa Nyamuragira, ngo ni mwabazimu bo muri Afurika yo hagati bajya bose, abapfuye niho bateraniye. Abapfuye bo muri Eglise Katolike bo ni abatagatifu, bari mu ijuru. Mutagatifu Augustine, niko nibwiraga, twarabisengaga, ngo Mutagatifu Augustine mu isi wubahaga Imana, none udusabire uduhuzanya na Nyagasani Imana. Iryo zina barimpaye ngira umwana ngo nitwa Augustine, Mutagatifu Augustine. Iryo jambo Augustine mu Kilatini bisobanurwa nyirugusengwa, ni nyirugusengwa. Noneho rero uwo Mutagatifu Augustine w'i Roma wagenze neza akandikwa mu gitabo c'abahire, ubwo nanje nafashe izina rye bararimba ngo nanje mbe umuhire, nisunge Augustine w'i Roma. Noneho nanje nimara gupfa ba Augustine bazanyisunge ngo nje ndabasabira. Mwumve namwe akaga isi yagushije. Iyo umuntu apfuye abaye umuzimu, iyo umuntu apfuye ni umutagatifu, iyo umuntu apfuye ni umugeni utaje. Idini hariya muri Hindiya y'Abahindu iyo bavuga ko iyo umuntu apfuye areba igiti cyiza akakijamo, ariko cyane cyane inka nziza. Nicyo gihugu cya mbere ku isi gifite inka nyinshi, kuko inka ni Imana. Inka iwabo ni Imana, ntibarya inka, nta nka barya. Ntushobora kurya inka mu Buhinde hariya ngo bikwemerere. Nta resitora wasangamo inyama z'inka. We bazi yuko nanone umuntu upfuye ari umuziranenge ajya mu nka, upfuye ari umunyabyaha akaba imbaragasa. Iyo babonye imbaragasa, babonye umunyabyaha wapfuye. Iyo babonye inka nziza, bati muri iyi nka rero harimo umutagatifu. Nguko uko isi yacu ifashe urupfu. Ariko se iyo umuntu apfuye aba yagiye he? Nitegereza umuntu wapfuye n'ubu nahoze ndi kubitegereza kuri telefone hano, banyoherereza iyo mpanuka ibaye, munyoherereze ayo makuru. Barafotora akantu banyoherereza ubu ngubu, munyohereze imirambo mbona y'abasirimu n'ababaye ibivurivundi, babaye itaka, amaguru barayafite, imitwe irahari, ariko ntabakiriho, bahwanye n'ibyatsi biri aho ngaho. Nta muntu ufite uburenganzira bwo kugira icyo abakoraho kindi. Cyakora ngo mu bihugu byateye imbere, iyo impanuka ibaye nka kuriya, abaganga barahihutira n'abashinzwe iby'ubuzima, ingingo nzima zose bakazibakuramo, kuko nubwo bapfuye ariko hari ingingo, impyiko zabo zari zikiri nzima, ibyangombwa byinshi byari bizima. Ubwo rero kiba babyibye babijanye. Niko numvise iby'iyo, ntumbarire iyo nkuru, sinabibonye, ntabwo mbizi, narabyumvise ngo ingingo zabo bazikuramo zikiri nzima bakazibika. Ntabwo muzi ko ingingo bazibika, bakazibika ahantu bakazaziha abantu bafite indwara zica ingingo b'imbere. Babasha kubika impyiko abazungu, abaganga babika impyiko bayikuye mu muntu, murabyemera? Babasha kubika umutima, babasha kubika urwagashya, n'ijisho baribika. Ariko rero iyo umuntu apfuye ntabwo biriya byose bihita bipfa uwo mwanya, biba ari bizima, ariko imoteri ibikoresha yahagaze. Naho ibindi byose, amaguru n'imitsi byose biba ari bizima, umutima muzima, igifu kizima, n'ibyo yariye birimo. None iyo umuntu apfuye, Bibiliya iri kutubwira ngo yagiye hehe? Igice cyaba cy'Umubwiriza, igice cya 9, umurongo wa 3 kugeza uwa 10. Soma muyobozi wanjye. Umubwiriza igice cy'9, igice cya 3, 9 3 kugeza umurongo wa 10. 9 3 kugeza ku murongo wa 10. Iyo dupfuye tuba twagiye hehe? Umubwiriza igice cya 9, umurongo wa 3. Iki ni ikibi cyo muri byose. Iki ni ikibi cyo muri byose bikorerwa munsi y'ijuru. Mu bikorerwa munsi y'ijuru. Yuko amaherezo ya byose ari amwe. Amaherezo ya byose ni amwe. Kandi imitima y'abantu yuzuyemo ibibi. Imitima yacu yuzuyemo ibibi. Ndetse no mu mitima yabo bakiriho harimo ibisazi. Buriya twese tukiriho twarasaze. Ariko iherezo bazakurikira abapfuye babasange. Ariko amaherezo ibyo bisazi twisarisha byose tuzagenda dukurikira abapfuye tubasange iyo baba. Ufatanya n'abazima bose abagifite ibyiringiro. Kandi ufatanya n'abazima bose abagifite ibyiringiro. Kuko imbwa nzima iruta intare ipfuye. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Kuko imbwa nzima iruta intare ipfuye. Burya imbwa nzima iruta intare yapfuye. Ayi ngo turarengana we. Imbwa nzima arega ushatse wavuga n'imbeba. N'imbeba nzima iruta intare yapfuye. Bisobanuye ngo umuntu wapfuye nta kandi gaciro yasigaranye. Intare yapfuye n'imbwa nzima, wahitamo imbwa nzima. Intare ipfuye ikaborera hiri. Umugore, umukobwa w'amataye meza w'igihagararo cyiza gitangaje, ariko yapfuye, arutwa n'agakobwa kagufi k'akanyandege kakiri kazima. Kari kwitemberera mu muhanda, kari kubirigita, ari kagufi. Nicyo Bibiliya ivuze ngo kuko imbwa nzima iruta intare yagenje ite? Yapfuye. Ni agaciro k'uwapfuye, ntakakiriho. Abazima bazi ko bazapfa. Abazima, wumva uri muzima muri bazima, umva itangazo: abazima bazi ko bazapfa. Ariko abapfuye bo ntacyo bakizi. Ariko abapfuye bo ntacyo bakizi. Kandi nta ngororano bakizeye, nta kuko ngororano batakibukwa. bakizeye hano munsi y'ijuru. Kuko batakibukwa. Ntawe ukibibuka. Urukundo rwabo n'urwango rwabo n'ishyari ryabo. Ibintu bingahe? Mwumva ibyo bintu: urukundo rwabo. N'urwango. Urwango rwabo. N'ishyari ryabo. N'ishyari ryabo. Byose biba bishize. Babyihannye se? Oya, nimunsubize, baba babyihannye? Ntabwo munshubije. Ni ibintu bingahe? Ongera usome di. Urukundo rwabo. Urukundo rwabo. N'urwango rwabo. Urwango rwabo. N'ishyari ryabo. N'ishyari ryabo. Byose biba bishize. Biba bigiye hehe? Biba bigiye hehe? Cyo mwitaka byaba byarangiye. Kandi nta mugabane bakizeye mu bikorerwa munsi y'ijuru byose Nta kugeza ibihe mugabane byose. bacizeye hano munsi y'ijuru. Igendere wirire ibyo kurya byawe. Genda wirire ibyo kurya byawe. Wishimye. Wishimye. Kandi winywere vino yawe n'umutima unezerewe. Nanga ababiryana umushiha. Kuko Imana imaze kwemera imirimo Niba yawe. Imana yemeye imirimo yawe, genda urye umaze unezerwe. Ariko iryo jambo ngo niba Imana yemeye iki? Imikorere yawe. Ubwo ni ngo nibura umwana w'Imana. Imyambaro yawe ihore yera. Nanga umuntu ugenda atarameshe imyambaro yawe ihora yera. Kandi mu mutwe wawe ntihakaburemo amavuta. Niba uri umudamu ufite amavuta, uje urashyira mu mutwe, ariko we kurenza urugero rwategetswe. Wishimane n'umugore wawe ukunda iminsi yose Ngo wishimane uzamara ukiriho. nande? Wishimane n'umugore wawe iminsi ingahe? Yose. Uzamara ukiriho, n'iyo Imana yaguhaye munsi y'ijuru yose, n'iminsi yawe y'imfabusa, kuko ibyo ari byo wagabanye muri ubu bugingo, kandi no mu miruho yawe ugokera munsi y'ijuru. Nta kindi usigaranye, ni icyo ngicyo. Ukora imirimo myiza. Urupfu rwo ruzaza, wabyumva utabyumva, urupfu ruzaza, ariko ruzasange Imana yemera imirimo yawe. Yobu yarabivuze, 7 umurongo wa 1 kugeza uwa 10. Yobu 7 umurongo wa 1 kugeza uwa 10. Abafite biriya, mugende murandika ayo masomo, murayasubiramo umugezi wanyu. Ubu ngiye kuyihutisha. Yobu, ubu amasomo ndayahindukanye rero, ubu ndihuse, birarangiye. Yobu igice cya 7 umurongo wa 1 kugeza uwa 10. Mbese umuntu akiri mu isi ntaba afashe igihe mu ntambara? Mbese umuntu ukiriho muri iyi minsi, ahari hano ku isi, ntafite igihe mu ntambara? N'iminsi ye si nk'ukorera ibihembo? N'iminsi ye ni nk'iyukorera ibihembo. Uko umuretwa yifuza igicucu. Ku muretwa yifuza agacucu ko kugama. N'umukozi uko arindira ibihembo bye, niko nahawe amezi anguye nabi ho ibihembo. Niko nahawe amezi yanguye nabi. Kandi nategekewe amajoro antera imiruho. Amajoro yose yambereye ibibazo. Iyo ndyamye ndavuga nti: "Buracya ryari ngo mbyuke?" Ndaryama ntiburaca ryari ngo ngende? Mpora ndara ngaragurika bugacya. Ndagaragurika bugacya. Umubiri wanjye utwikiriwe n'inyo n'imvuvu, uruhu rwanjye ruriyasa rukava. Iminsi yanjye irihuta kuruta ibikoresho. Iminsi yanje Kuruta irihuta kurenza ikibohesho cy'umuboshyi cy'umuboshyi. w'imyenda. Imyenda. Ishira ari nta byiringiro. Irashira nta byiringiro mfite. Nyamuneka ibuka ko ubugingo bwanjye ari umuyaga gusa. Mwibuke ko ubugingo bwanjye ari umuyaga gusa. Ijisho ryawe ntirizongera kubona ibyiza ukundi. Ntabwo ijisho ryanjye rizongera kureba kubona ibyiza ukundi. Ijisho ry'undeba ntirizongera kumbona. Ijisho ry'undeba ntirizongera kumbona. Amaso yawe azaba andiho, ariko Amaso sinzaba yawe nkiriho. azaba andiho, ariko sinzaba nkiriho. Uko igicu cyeyuka kigahera, Kandi dore nimbaye nk'igicu ceyuka kigahera, niko n'umanuka ajya ikuzimu atasubira kuzamuka ukundi. Ntabwo abamanutse bagiye ikuzimu ntibazagaruka. Ntazagaruka mu nzu y'ukundi. Inzu ye ntizongera kumubona ukundi. N'aho yari atuye ntihazongera kumumenya. N'aho yari atuye ntazongera kuhamenya. Nicyo gitumye ntiyumanganya, mvuze mbitewe n'agahinda. Ni agahinda kabinteye. Ndaganya amaganya mbitewe n'ishavu riri mu mutima wanjye. Reka duse n'abarekeye aho ngaho. Nguko uko ubuzima bwacu buriho, ni ukurara tugaragurika. Buraryo turyamye, ubu buraca ryari? Iyo bukeye burira bute? Iyo bwije buraca bute? Ndarangaragurika, turatugaragurika ku mariri yacu, ariko amaherezo namwe, kuko Yobu arongera akabivuga mu gice cya 8 ku murongo wa 9, arabivuga. Mbese iminsi yacu ingana iki? Yobu ntiyarekeye aho. Yobu igice cya 8 ku murongo wa 9. Erega turi abejo gusa, Burya turi kandi abejo. ntacyo tuzi. Turi abejo gusa, ntacyo tuzi. Kuko iminsi tumara mu isi ari igicucu gusa. Ubusi bibaza iki? N'ejo bundi nabaga ndi kwidunda, nagendaga ndi kumva naguruka byashoboka muri za 78, muri 79, 77, numvaga imbaraga ziri kwidunda. Hari naho nidundaga mu muhanda, kumva ndi meze nka, hari akantu bitaga tenesi kera, nkumva meze nk'agatenesi. Nari nariyise tuduruwa. Abantu iwacu bari bazi ko ngo tuduruwa nyuze aha ngaha. Ntabwo nari nzi gukatiriza ngo ngenda azenguruka, nagendaga ngo ntabwo ndagenda nk'abaturage, nkagenda tuduruwa duruwa toma indinganire, nagera mu ikorosi akayira kivirinze ngakata icyo bita angle droit, nkahakata hasiga angle droit. Nibyo nabagamo. Arega turi abejo. None kururuka ino ngaze ndi kubanza nitonda, nkabanza kugira ngo mbanze intoki hazihabanze, ngiye kuzakambakamba. Arega turi abejo, turi abejo, nta n'icyo tuzi. Iminsi tumara mu isi se ni ingahe? Ubusore bwanje ndi kubwibuka ndi kwidunda hariya mu muhanda, none ndi gukambakamba. Nagiye kureba muri za 78, ubwanwa butangiye kuza, ndi kuja ndakoraho, nanjye ngiye kuba umuntu w'umugabo. Ariko ejo bundi buriya muri 2000 nagiye kubona mbona mu bwanwa hajemo akantu k'umweru, ndi yeyeye, uru rukaba ari uruvi, ndarushinga urwara ntuzagaruke te, ndarudaburamo, ndarureba nkaho narubajije ikibazo, ndi warujute. Ubu sinahirahira, ubu nazikuramo keretse nguyeho uruhu. Buriya turi abejo, ntituzirate. Ntagire unyibwiraho ngo hari umwe aramubwira ngo uzi icyo ndico wowe, ngo uzi icyo. Umwe aramubwira ngo uri icyo ntazi nyine. Uri iki? Twe turi iki igihe twishyira hejuru tukirata? Turi abejo, nta n'icyo tuzi. Ariko iryo somo rivuze ngo iki? Arega turi abejo. Erega turi abejo gusa kandi ntacyo tuzi. Hari icyo tuzi se? Kuko iminsi tumara mu isi ari igicucu. Igicucu. Yahoze ngo turi ibicucu, rero tubaga turi gukara. Ye, uwanyita igicucu ntabwo nababara. Mushaka mwese muzavuge ko ndi igicucu, nzabwira ni kuko n'iminsi tumara nayo ni igicucu. Ubwo se niba iminsi yacu ingana n'igicucu, ntashira isoni, ninje wivuze. Ye, turi abejo, nta n'icyo tuzi, n'iminsi tumara ni nk'igicucu gihita kigatambuka. Ntabwo tubasha kwirarira ngo tuvuge ko turi abanyabuzima. Yobu 14 umurongo wa 1 kugeza uwa 4, mwakwandika ayo masomo. Yobu 14 umurongo wa 1 kugeza uwa 4. Umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi cyuzuyemo umuruho, agakenyuka. Kambanze mbaze ikibazo uw'iri somo ritareba afite amahirwe. Umuntu wese wabyawe n'umugore uruhiye ubusa, abavutse babyawe n'abagore bamara igihe gito. Iki? Kandi cyuzuyemo umuruho agakenyuka. Cyuzuyemo iki? Umuruho agakenyuka. Cyuzuyemo umuruho akaba arakenyutse. Bagutuka bati uragakenyuka, tayiwe, twese turi ibikenya, nta n'umwe uzapfira igihe, ntawe. Na Adamu wamaze imyaka za 800, za 900, n'abuzukuru be nabo babaye ibikenya, bari kubaho iteka ryose. N'uwaduhakuramo imyaka 1000 twanasanga turi ibikenya. Hari umukecuru naganiriye, arambwira ati: "Mwana wanjye," ati, "ubu mfite imyaka 104." Ariko imyaka 104 se ayimazemo iki? Ni imibabaro. Ari kurusha abamufite, baramukarabya, baramugaburira, nta ryinyo agira mu kanwa, utwo arya barasekura, barahondahonda, ari kurya ihondahonde, arahondahonda, baratamika mu kanwa, aranyunguta, aramira, ngo ubwo arahari. Uko si uko ni ukubaho? Turi abejo, nta n'icyo tuzi, minsi tumara ni nk'igicucu. Soma twigendere, nshuti. Umuntu avuka ameze nk'ururabyo. Umuntu avuka ameze nk'ururabyo. Maze agacibwa. Agacibwa. Ahita nk'igicucu kandi Ahita ntarame. nk'igicucu, ntarama. Mbese nawe umuntu umeze atyo, Mbese umuntu umeze atyo, warushya umureba? Ntakirirwa arakura, aragukereza. Cyangwa nkanjye wanshyira mu rubanza? Uranshira urubanza rw'iki? Ninde wabasha kuvana igitunganye mu kintu cyanduye? Ntawe. Ntawe. Nta n'umwe, ntawubasha kuvana, twebwe nk'abantu ntawabasha kuvana ikibi mu cyiza ngo agishobore, ntawe. Nshuti zanjye, nushaka uburireke aho ngaho, usome Yobu 17 umurongo wa 13 kugeza 16. Yobu 17 umurongo wa 13 ugeze 16. Iyo ntegereje ikuzimu ko ariho iwanjye. Uvuze ngo iki? Iyo ntegereje ikuzimu ko ariho iwanjye. Ngo turi abahehe twese? Iwacu ni hehe? Ikuzimu. Muri hasi, nta n'umwe urajya ngo agaruke. Iyo ntegereje ko iwanjye ari ikuzimu. Twagiye, soma. Iyo nshashe uburiri bwanjye mu mwijima, kandi ngasasa uburiri bwanje mu mwijima, iyo mbwiye kubora nti: "Uri data," maze nkabwira kubora nti: "Wowe uri papa," nkabwira n'inyo nti: "Uri mama," maze inyo zo ni za mama, kandi uri na mushiki wanjye, kandi inyo ni bashiki banjye, noneho ibyiringiro byanjye biri he? None ibyiringiro byanjye biri hehe? Kandi ibyo byiringiro byanjye ninde uzabibona? Kandi ibyiringiro byanjye ninde uzabibona? Bizamanuka bigere ku myugariro y'ikuzimu. Nzamanukana nabyo ngere ku myugariro y'ikuzimu. Ubwo nzaruhukanira nabyo mu mukungugu. Yobu afite ibyiringiro nubwo, ariko rero Yobu atweretse ko turi ubusa koko. Yobu aravuze ngo: "Iyo mbwiye kubora nti: 'Uri data,' ubwo nta gutandukana, nkabwira n'inyo inyo nti: 'Uri mama kandi uri na mushiki wanjye.'" Inyo murazizi? Inyo murazizi? Barya ni bashiki bawe, barya ni ba papa, ni ba mama. Yobu arerekana ko tudakwiriye kwirirwa turagira izindi mpagarara, dukwiye gutegereza twihanganye kandi dukiranukira Imana. Yobu 19. Reka mbabwire, inshuti zanjye, icyo dukwiriye kwitondera ni uko twebwe ubwacu nta kwishyira hejuru. Urupfu rwamaze gufata ubutegetsi muri isi yacu, aho rutazakandagirane mu ijuru. Yobu 19 murongo wa 23 ugeze 27, twumva ibyiringiro by'umwana w'Imana. Iyaba amagambo yanjye yari yanditswe! Iyaba amagambo yanje barayanditse. Reka mbwire Yobu nubwo atari kunyumva, barayanditse. Iyaba yari yanditswe mu gitabo, maze bakayandika mu gitabo, akandikishwa ikaramu y'icyuma n'icyuma cy'isasu, icyuma gikomeye cy'isasu, agakebwa ku rutare ngo ahoreho iteka, bakayandika ku rutare ngo azahoreho iteka ryose. Ariko njyewe ubwanjye nzi yuko Umucunguzi wanjye ariho. Umva ibyiringiro bya Yobu. Kandi ko amaherezo Ariko umva uko Yobu avuze: "Ariko njyewe ubwanjye, nubwo mfuye, nzi yuko Umucunguzi wanjye agenje ati." Ariho. Kandi amaherezo azahagarara mu isi. Kandi amaherezo azancungura. Kandi uruhu rwanjye nirumara kubora, nzareba Imana Nimara mfite kubora, umubiri. nzabona Imana. Mfite umubiri. Nzayireba mfite amaso. Nzayireba ubwanjye. Amaso yanjye. Amaso yanjye azayitegereza saa yundi. Azayitegereza saa yundi. Nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Ahubwo nkumbuye Ahubwo kwigendera. mwari mukwiriye kuvuga muti: "Twamurenganya dute ko afite impamvu zimuha urubanza?" Yobu yari afite ibyiringiro bikomeye cyane. Zaburi ya 90, umurongo wa 9 kugeza 12. Zaburi ya 90. Kuko iminsi yacu yose ishize tukiri mu mwijima wawe, Iminsi mu mujinya yose. wawe. Imyaka yacu tuyirangiza nko gusuhuza umutima. Imyaka yacu tuyirangiza nko gusuhuza umutima. Iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70. Iyi minsi y'imyaka yacu ni imyaka 70. Ariko kandi nitugira intege nyinshi, Maze ikagera kuri 80. Nituba ibihangange, Tuzagira iminsi 80, imyaka 80. Nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho n'umubabaro, kuko ishira vuba, ntawe natwe tukaba Ibyiratwa byayo. Kera data yabaga twirirwanye turi mu puretere, turi kubagara ibirete, twataha, nuko data agatangira, yaza kwicara, agatangira akampamagara ati: "Yewe mwana," ati, "nyegera," ati: "A a a tararararara, ntubaye iki?" Ati: "Ngwino umfashe kwicara." Ye, ati: "Ndafata, ariko abasaza mwabaye muto," atararararara, ararararara, ati: "Ariko uruka, a a a a a, ariko yemwe bageze nuko kugira ngo ejo adasubira mu puretere," ati: "A a a a a a." Kamureba, none ubu niho ndi kubimenya. Ye yewe we, ngo a a a a ararararara, ni imyaka 70, nshigaje imyaka 3 gusa ngasingira 73. Ni a a a a a, ibyiratwa byayo ni imiruho n'imibabaro. A a a ararararara, a a a, ngendanaga amapomade rero, ibi byakutse, ibi byavuyeho, ino hose nkumva byarandaguritse. Arararara, ararara, ibyiratwa by'iyo myaka tumara 70. Ubu ugeze kuri 80 we yararenganye, ararenganye. 80, 90, 100. Muzagira urugendo rwiza, ndabarahiye. Ntawe nifurije kugira imyaka 100, nta n'uwo nyatsi. Muzahitane, ntabyo mbasabye. Jyewe icyampa ngasoza umurimo nkigendera hakiri kare, simbe aya manjwe n'amaruhanya, aya maruhanya turimo, Ngo tube ducitse amaruhanya umwanya mutoya. Reka nkubwire, inshuti yanjye. None se kuki urupfu turweguriye byose? Kuki urupfu rwegukanye ibintu byose? Urupfu kubera icyo rudutegetse? Kuki urupfu rubaye akandare? Yesaya 57, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Ntabwo urupfu rugomba gukomeza gutegeka, rwigize rwa serera, rwafashe ahantu hose, ubu rwo ntawagira ikindi aruvugaho. Umukiranutsi arashira. Umukiranutsi arashira. Ariko ntawabyitayeho. Nta bantu babyitayeho. Abanyabuntu barakurwaho. Abanyabuntu barashize, barakurwaho. Ariko abantu ntibazi ko umukiranutsi aba akijijwe ibyago byenda kuza. Muzareke umukiranutsi yigendere, azaba akize ibyenda kuza, aya mampate yenda kuza. Abakiranutsi bazayikinga mu gituro, babe bisinziriye. Hari abantu b'Imana, mu mwaka runaka twaraganiriye, tubona urupfu ruri kudusatira. Twari tugiye kuririmba, tuti: "Mwe muretse kuririmba." Turaganira, tubene data, ko tugiye gusinzira, bamwe muri twe ra, ko tugiye kugenda, tuhana amasezerano. Umva rero, ngwi twese niko twavuze: uzasigara, abagiye gusigara, ntabwo turagendera rimwe, ariko abagiye gusigara, muzasigare muri mube maso, muzabe maso. Mu muzuko muzaduha ubuhamya ko byakurikiranye. Muri icyo cyumweru, umwe numva barantangarije bati: "Mwene data hu aragiye." Igikurikiyeho bati: "N'undi yagiye." Mbona batandatu baragiye, mba ndasigaye, nti: "Karabaye bahungu." Nasigaye ndi kubireba. Abantu ntibamenya ko umukiranutsi aba yikinze ibyenda kugenza gute, ibyenda kubaho, aba bicitse. Nta mpamvu yo kumwibazaho, tujye turibaza ibyacu gusa, uwasinziriye tumwihorere. Yesaya 26 umurongo wa 19. Yesaya 26 umurongo wa 10 19. 9. Abawe bapfuye bazaba bazima. Abawe bapfuye bazaba bazima. Intumbi z'abantu banjye zizazuka. Ibyiringiro byacu ni intumbi z'abantu banjye Ababa mu mukungugu mwe zizazuka. Nimukanguke muririmbe, kuko ikime cyawe kimeze. Ababa mu mukungugu, abasinziriye mu mukungugu, bari munsi ya rya taka, ibyiringiro byabo bazakangurwa n'Imana. Hari amakuru meza amenywa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo, kuko Umukiza yenda kuza mu bwiza bwe. Mbese urupfu ruzaherana abana b'Imana? Ntabwo ruzabaherana rwose, ntabwo bazabayo. Ibyahishuwe igice cya 14 ku murongo wa 13, ayo magambo ndayasoma mu mutwe. Mwumva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti: "Andika uti: uhereye ryari none hahirwa abapfa." Hahirwa bagenzi bate? Abapfa. Abapfa bapfiriye hehe? Umwami wacu. Umwami wacu. Maze Mwuka nawe arahamya ngo Ye. Ye. Umva iryo jambo de, ngo ye. Mwuka Wera ngo ye, ngo baruhuke imihate yabo, kuko imirimo yabo irabakurikiye, ijyanye nabo. Ngo ye. Iryo jambo ndarikunda cyane. Ririya jambo ryavuzwe n'Ubutatu Butagatifu, Ubutatu Bwera. Mu ijuru, ijwi ryo mu ijuru ryari riri guhamya. Nyir'ijuru aravuze: "Uhereye none hahirwa abapfa bapfiriye mu Mwami wacu." Muri Kirisito nimwo dupfiriye. Uwa mbere arahamije, uwa kabiri niwe dupfiriyemo, uwa gatatu we arateramo kashi ngo ye. Mwuka ati ye, ngo baruhuke imihate yabo, kuko imihate twakoze, inshingano ndayizi, irabaherekeje, ijyanye nabo. Ku munsi w'umuzuko bazahabwa ibihembo byagenewe abana b'Imana. Kuki tutahagarara muri ibi birindiro se? Kuki tutahagarara muri ibi byiringiro? Isomo ryacu risoza turarisanga hariya muri Yohana 11. Yohana igice cya 11, radusomeye duhere ku murongo wa 23. Yohana 11, mwumva ijambo Yesu yavuze. Yesu aramubwira ati: Yesu aramubwira ati: "Musaza wawe azazuka." "Madamu, umusaza wawe burya azazuka." Marita aramubwira ati: Marita ati ye: "Nzi yuko azazuka mu muzuko wo ku munsi w'imperuka." "Ndabizi azazuka, ariko ni ku munsi w'imperuka." Yesu aramubwira ati: "Reka nkubwire madamu." "Ninjye kuzuka n'ubugingo." "Nije kuzuka n'ubugingo." Unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Unyizera naho yaba yarapfuye azagenza ate? Iri somo rero, iri somo rivuga ngo unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, rifite abandi babwiriza barivuga ngo naho yaba yarapfuye akomeza kubaho, akomeza kubaho cyangwa azabaho. Mwumve, naho yaba yarapfuye azabaho. Hari amateka avugwa azabaho, ariko ntavuga ngo naho yaba yapfuye akomeza kubaho. Ntabwo ariko risoma rivuga. Wapi? Hepfo ngo iki? Kandi umuntu wese ukiriho unyizera Umuntu ntazapfa wese iteka ryose. ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Mbese wizeye ibyo? Reka mbabwire, niba hari ikintu cyitwa kwizera, icyo kwizera kubyara abantu bizera badashidikanya ko muri Kirisito dufitemo umuzuko, nibo bizera. Ayandi mahame yose kuyizera biroroshye, ayandi mahame kuyizera, kuko andi mahame tuyakoraho dutya tukayareba. Ihame ry'isabato turayiruhuka, ihame ryo gupfa naryo turapfa tukabona abantu bapfuye, ihame ry'amategeko turaribona, ihame ry'imibereho myiza turaribona, ihame ry'umubatizo turabatizwa, andi mahame yose tuyakoraho. Ihame nyahame, ihame ririmo kwizera kuzima, ibindi. Tubikoraho nabyo bikatugora, ariko ihame rishimangira kwizera kuzima ni ukwizera ko abasinzira muri Kirisito bazazuka, bikaba ibyacu. Ibindi ni ukwibeshya, kuko ntitwari twabona umuntu wazutse. Nicyo gitumye Yesu abaza uriya mugore: "Mbese wizeye ibyo? Unyizera ukiriho ntazapfa iteka ryose." Reka mbabwire icyo bibyara, iyi nteruro ikibyara ku bana b'Imana bizeye. Uwizeye uriho buno, ukiriho kuri iyi saha, akaba afite kwizera, hari uruziga rw'ubugingo buhoraho rukorerwa mu bugingo bwe. Ibyiringiro bye, urupfu rukaba ibitotsi by'akanya gato kuri we, kuko wizeye, kwizera kukomatanya n'ubugingo buhoraho. Nicyo cyatumye rero bavuga ngo: "Ariko noneho rero ningera mu mukungugu, maze kubora, uruhu rwanje rwaraboze," umva ibyiringiro afite, "nzabona Imana." Yakoze ubugingo buhoraho, uruziga rw'ubugingo ruri muri we kubwo kwizera. Urupfu ntabwo rumuhangayikishije, ahubwo mfite urukumbuzi, afite urukumbuzi. Inshuti zanjye, kwizera kuzima ni ukwizera gutuma twizera ko nubwo twapfa tuzazuka. Ibindi rwose, nyabuneka mwizere ko Yesu muri Kirisito, abari muri we, muri bo bafite mu bugingo buhoraho. Icyo gitumye Yesu mukomeyeho, ubugingo bwanje buri muri we. Nuko rero nta muntu n'umwe ufite ubuzima bw'abantu kuri iyi si. Yesu wenyine niwe soko yo kuzuka, ntawe. Njya numva abantu benshi birarira bati: "Rwose twasenze umuntu arazuka." Nta, ntibakakubeshye, nta muntu wari wasenga ngo azure umuntu muri ibi bihe byacu, muri iyi myaka yacu. Nta muntu wasenga ngo umuntu azuke, wapi. Hari ababihawe mu gihe cy'intumwa, ariko kuva itangazo ritanzwe ngo itorero ntiritatangire ku isi yose, ntabwo ushobora kuzegera umuntu wapfuye ngo umuzure umugarure, ntabwo wamugarura. Narabigerageje birananira muri 84, 84. Naragerageje nanjye, ndi ubu uhereye ubu ngubu. Reka mbabwire, ni ubuhamya natanze igihe kirekire. Na umuntu twari tumurwaje, twasenga, indwara yarwaye tuyireba. Hari aho nari ngiye mu kanya nsanga, mbaza bene data nti: "Apfuye muri hehe? Apfuye muri he?" Ndashima Imana, nanjye ufite ubwaka bwa gisore, ndi kumva umwuka ari kubira. Ndashima Yesu ko bibaye imbibereye. Noneho ivugabutumwa rigiye kwihuta, uyu ndamuzura byanze bikunze. Maze ndore isomo rivuga ngo: "Unyizera aza ibyo nkora nawe azabikora, ndetse azakora n'ibi bisumba." Ayo masomo yose ndayakusanya, jya mu gihe cy'abatabita aba intumwa zaramusengera arazuka. Nuko hasigaye nanjye, nuko gusenga kwa ba Petero, nanjye ndagusenga arazuka. Kubera iki? Numva ijwi rimwe ngo: "Muzure buno," irindi ngo: "Oya, ntabwo ubutumwa bwaba bugenze neza, reka bene wabo babanze baze baturuke hirya no hino, umuzure ku manywa izuba riva." Njya hariya mbwira Yesu ndi: "Ibyaha mfite urabizi." Ndihana ututari twiza twose, mbubwira Yesu ni unkoresha ibitangaza, uzamure umurimo wawe. Nayo nasigaye namaze gusenga, ni kuvuga ngo: "Umva noneho Mana, rero icyo nsigaranye ni ikibazo kimwe, kuzuka byo, kuko ngo ni ukwizera ukamara amazi. None ndifatane, uyu mutima wanjye urawurinda ute, ko nimara kumuzura ndaba ngeze ahantu hakomeye, kwirarira ko kuzanzamo?" Nkumva ijwi rimbwiye ngo: "Wahumura, uzakomera." Mwami, ubu ni ubuheruka rero, ndagaruka hano nje kugushima. Ubu aba bose bagiye kukumenya kuri Imana. Nditugatuga, umurambo barawuterura, baraheka, bageje mpagarara ahantu ndamuzurira. Yari yitwa Michel. Ndababwira, ndabanza kubwira abo wese ngo mushyire hasi, nibarangiza mpamagare ngo: "Michel, mu izina rya Yesu, kanguka." Ndi kwitoza uko ndabivuga. Baba baraje bahetse, baraje barahetse, namaze kwifata nshya, ndi kutudatuje, ngiye kumukangura. Bangeze imbere, ijwi ryo guhamagara rirananira. Numva ijwi rimbwiye ngo: "Iherezo ryawe rirageze, urapfuye. Baragukubita ibitiyo, baragukubita amapiki, ntabwo arazuka, bikubayeho." Mbacitse intege, mba ncitse intege. Bamujyana ndeba, nja kuririra ngiriya mu rusasa. Aho kugenda ngiye kwishima, nsubiraho ndi kurira. Ntahamwaye, nahise nigendera. Hari Abapandekote bigeze gupfusha umuntu hano muri uyu mujyi wanyu wa Kigali, ngo bamumarana iminsi. Babanje kumurwaza, naho bapfiraho. Amaze gupfa, birukana bashiki be na nyina ngo ni abanyabyaha, ngo yapfuye kubera abo banyabyaha. Baramusengera ngo arazuka. Bamumaranye kane, baburyo baramushira. Nagiye kubasura, nsanga baramufite. Bambwiye iyo nkuru. Nari ndi mu mavuna ahantu runaka muri Kigali. Bageze, nsanga bahenesheje, bari gusenga. Ndababwira ndi muri kuruhira ubusa, ni nanjye byarananiye. Mwe mwicaga n'amategeko y'Imana, nari narayubashe yose, arananira. Niwo mwe ntamwe nto muramuzura. Reka mbabwire, polisi y'igihugu niyo yatabaye. Bari kumva ikinuko muri urwo rugo, baratabara. Na bashiki bo bagiye guhamagara leta: "Mutabare abantu, umuntu wacu yarapfuye, batumye tutamushingura." Leta irabafunga, umuntu baramushingura. Nta muri Kristo honyine niho harimo ubugingo buhoraho. Nuko rero abari muri Kristo Yesu bonyine nibo bana b'Imana, ibindi ni amanjwe. Mbese wizeye ibyo? Undi ati: "Ye, nizeye kuri Kristo w'Imana." Ariko uwo mwanya Yesu arabaza ati: "Mwamushyize hehe?" Aragenda, barahamwereka, bati: "Ngwino urebe, ngwino urebe, dore nguyu ari munsi y'aya mabuye, twamushyize mu ibuye. Ngaho mukureho aya mabuye." Mushiki we ati: "Oya databuja, yaraboze, yaranutse." Yesu aramubwira ati: "Madamu, sinakwiye ko niwizera urabona Imana?" Bakuraho ya mabuye. Yesu ahagarara imbere y'igituro, arakireba. Ntabwo yari ari gutitira nkanjye. Yarebye mu gituro, abona Lazaro arasinziriye. Marayika yaraje abwira Yesu ati: "Hamagara izina rya Lazaro. Nuvuga ngo usinziriye, abari ku isi bose bakwizeye barazuka. Hamagara Lazaro wenyine." Maze Yesu mu bubasha bwe n'itegeko rye aratangaza ati: "Lazaro, sohoka." Ntabwo yavuze ngo ko tubanze dusenge, oya. Yarategetse ngo niba utegeka, aravuga bikaba, yategeka bikageza bite. "Lazaro, genza ute? Sohoka." Maze ngo Lazaro arasohoka, azingazingiye muri bya byenda bamuzinzeho. Yarashaka kubica, kumva baramukananze. Ahubwo ati: "Mumuhambure, mumureke agenze ate? Agende. Mumuhambure, mumureke agende." Bose baratangara. Abantu bakurikira Lazaro, bamwiruka hose. Yesu asigarana ubusa, basigara kurikira Lazaro. Ariko bidatinze Abayuda bateranyirije inama, kuko Lazaro yari afite abantu benshi. Ngo Lazaro agiye iteraniro rinini riruta abo Yesu afite. Maze bajya inama, batanga ikirego, bati: "Yesu ntimukimushoboye, dore n'abo yazuye bari gukora amateraniro, ntabwo tukimushoboye." Bajya inama yo kwica Lazaro. Mu gitondo cy'umuzuko wacu tuzabona abarazaro mu ijuru. Nanjye mfite ibyiringiro byo kuzabaho iteka ryose muri Kristo, mfitemo ubugingo buhoraho. Mbese ni bangahe muri mugoroba bavuga bati: "Imana warakoze, kuko urupfu waruhaye intsinzi, muri Kristo tuzarutsinda iteka ryose"? Abo tuzabana mu ijuru, mugere mu cyaha, batsinze urupfu, batsinzire muri Kristo, ibiganza, nzababone. Muzehe Mpyisi niko yavuze ati: "Nzababone, nzababone, namwe nzababone." Reka ibi byiringiro byacu bidukomeze, biduhindure tube ibyaremwe bishya ku bwa Yesu Umukiza wacu. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14.